n'ejo bundi arantu nagiye niyihuririye moto nigendeye ngiye kumva numva umuntu avuze ngo niko shango icyo n'igice ujyanye nigeze kwanga ubuzima numva naniyahura abantu nk'abo turahura benshi cyane ugasanga umuntu aravuga ati noneho kirenda guturika noneho wagira ngo arya nk'ugaburira impumyi wagira ngo mbese nano bakavuga ati noneho rwa rundi rugiye kumeneka rwa mbese ugasanga nyine baraguhana bakubwira ibigambo bibi ariko nyine ugendera mu murongo wawe ukabihorera ukumva ibyo bavuga ariko ukabihorera kuko ugiye kuvuga ngo urarwana nabo cyangwa banza umenye neza yuko umwana wawe nubwo yavukanye ibiro byinshi akaba afite umubiri ijana wenda afite imyaka cumi na nyine byiguhangayikisha cyane uhangayike nka wa muntu ufite umwana wavutse nta kaboko agira nta maboko yombi agira n'amaguru buriya muri iyi si ibintu agahinda karatandukanye ndabizi neza ko ibi bintu mbikunda uzambabarira urugero umusitari kandi koko imana aramwongeza urumva sinigeze njya mu bapfumu sinigeze ngira igitekerezo cyo kuvuga ngo reka ngane mu bapfumu muraho neza bakunzi ba aneti bisho mumeze mute mumeze neza nanjye ndaho meze neza ndashima imana mbahaye ikaze rero kuri aneti bisho aho muherereye hose abari mu rwanda hanze y'u rwanda mbahaye ikaze uyu munsi rero nk'uko mubibona ndi kumwe n'umutumirwa ugiye kutugezaho ikiganiro cyiza cyane ese uramuzi niba utamuzi rero agiye gutangira kwibwira uwo ari we ubundi ibintu bigende neza murakoze cyane imana ibahe umugisha nishimiye kuba ndi mu rugo rwa aneti tivi sho hanyuma natangira nibwira abadukurikiranye njyewe banyita mudahigwa emanweri ariyasi fisi fisi ni ryo abantu bamenyeho cyane nkaba ndi umukinnyi w'amafilimi nkaba ndi umukomediye nkaba ndi umukomisiyoneri byose njyewe akazi kose ndagakora hanyuma nkaba nishimiye kubana namwe urakoze fisi we fisi rero mwamwumvishije ngira ngo niba ari ubwa mbere umubonye wamenye fisi uwo ari we fisi rero natwe turishimye kuba turi kumwe nawe kuri aneti bisho kandi tuguhaye ikaze hano ni mu rugo isanzure rero fisi hano kuri aneti tivi sho ikintu dukunda kugira dukunda kuganiriza urubyiruko nibo bantu tugira cyane nibo bantu bakunda kuturebera ibintu nibo bantu batubaza ibintu byinshi kugira ngo tubasubize kugira ngo banyurwe niyo mpamvu nkunda gutumira abantu bakunda guha inama urubyiruko n'uko wamera neza fisi rero ukina filime uratwibwiye ese filime fisi ukina filime ni muntu ki twamenya amazina yawe muri filime no mu buzima busanzwe fisi arubatse ni umupapa bimeze gute twibwire murakoze cyane nuvuga ngo fisi ni umuntu w'umupapa afite umwana umwe hanyuma njye navukiye mu mujyi wa kigali mfite barumuna banjye babiri bashiki banjye babiri mfite papa na mama hanyuma navukiye kacyiru hariya munsi ya perezidanse uri ka mujyi muri make mbese muri make hanyuma rero naje kuza kugira gute naje kuza kwinjira mu mwuga wa sinema ariko kera nkiri umwana nakinaga ibintu by'utuntu tw'inoze tw'udukomedi mu bapadi ariko nkatangira kwifuza nkajya nifuza ukuntu nzahura nyine n'abantu bakina filimi urumva hari hariho umuntu witwaga Kanyombya Kanyombya kina filimi yitwaga ngo amasogisi yitwa sandari noneho nkibaza ukuntu nzahura na Kanyombya ko nigaga mu wa kabiri icyo gihe nari muto ariko nyine nanakuze ko njye nize nkuze hanyuma
ubwo ntangira nyine gushakisha uburyo nazahura na Kanyombya ariko nyine n'urwango icyo uzaba cyo muragendana burya Imana iragutegurira cyane ubwo rero nsinze ukuntu nazamutse mvuye mu rugo nigiriye gusenga nsanga Kanyombya yaje kubatirisha umwana ku kiliziya iwacu ariko Kanyombya kuko icyo gihe ari umusitari bya danje birenze ubwo hari muri kangahe ni kera cyane ntabwo nakwibuka ngo ni kangahe urumva ni imbere nibwo bari basohoye iriya filimi yitwaga ngo haranira kubaho ariko hakaba hari filimi imwe nari narakinnyemo yitwaga ngo fata umwana wese nk'uwawe y'Imbuto Foundation nkora n'umumama witwa Claire Muganga arambwira ati ndashaka ko tuzakinana muri filimi ariko kuko nyine nabonaga nta basitari barimo navuga ati reka nzakine wenda neza rya nzagira gute nzagira amahirwe nkabona abandi basitari bakambona bakanzana ubwo rero iyo filimi nayo ikinnye neza dukina pati 1 na pati 2 badutiza imbunda baduhaye karacinikofe baduha imbunda za pistori baduha gereza ya disinefitranti baduha muza hariya baburanira baduha imyenda y'abanyururu baduha buri kimwe dukora filimi yacu neza ariko ikintu cyambabaje nuko uwo mudamu uwo mubyeyi witwa Claire Muganga yafashe ya filimi agashyiraho subtitle y'igifaransa yaranze akajya kuyigurisha mu bufaransa kandi filimi ayijyana twe yatweretse igice kimwe cyonyine nabwo ntiyaduha n'amahirwe yo gufata cd kuko hari hakiyeho amacd ubwo turangije ubwo nyine wiyanga kuduha kutwereka igice cya kabiri afata nyine icyo gice cya mbere n'icya kabiri kandi ni filimi twari twarakinnye neza pe dushyiramo imbaraga zacu ubwo nyine aragenda arayigurisha ariko ntibyanca intege ubwo icyo gihe mpuye rero na Kanyombya nahise nsanga taxi yuzuyeho abantu bakorotiriye kumbe Kanyombya yari arimo imbere yaje kubatirisha umwana yanze kwinjira mu kiliziya mpita nibwiriza nkingura taxi maze gukingura taxi mpita ninjira maze kwinjira mpita nsangamo Kanyombya Kanyombya ndamusuhuza ndamuhobera amakuru ni meza nitwa Fisi ndashaka gukina filime Kanyombya ama nimero ze nzifata mu mutwe nta fone wagiraga nta telefone nagiraga nzifata mu mutwe nimero ze nkajya muhamagara nkajya ntira amayinite icyo gihe hari hakiyeho na ya karita yo guhamagara ya 2500 nkajya ntira nimero ye nkamuhamagara n'iki n'iki ewana kugeza ubwo Kanyombya yambwiye ati fisi kubera ukuntu namuhamagaraga mu gitondo saa sita na nimugoroba Kanyombya wiriwe aramutse gute Kanyombya wiriwe ute Kanyombya umeze ute gahunda yacu igeze he buriya nimba uzi ko ufitanye iki igahunda n'umuntu nimba wenda tuvuga n'urugero ubu ngubu uri urubyiruko ukaba uvuga ati wenda ndifuza guhura na fisi wenda hari akantu gato ashobora kumfasha wenda nimba fisi afite wenda YouTube channel akaba afite na kamera ashobora kumfasha nkagaragara fisi akazama n'umusada wo kumuza wenda na Kanyombya cyangwa se fisi akamusada wo kumuza na n'undi musitari uwo ari we wese papa sava n'abandi basitari ubwo rero ntago biravuga ngo ewana gerageza ushyireho umuhate ntuzagenda ngo wiryamire ngo nafashe nimero ya fisi wana ngo yafashe ya nyungu azamuhamagara ngiye nkuhamagara kandi ndi umusitari wowe ngo ushaka kuba umusitari mpamagara uri kumva ni muri ubwo buryo nanjye nabigenje Kanyombya mutesha umutwe mpaka mpamagaye atambwira ati dukina filimi ya mbere filime ya mbere twakinnye sinibwo ukuntu yitwa ngende umwana wa Kanyombya Kanyombya bafite abagore benshi iyo filime icaho nta n'ikintu kinini cyane yamfashije filime ahubwo yamfashije ni filime nakinnye bwa kabiri ya Kanyombya yitwaga ngo nta munoza tujya kwiba amandazi igihe na Kanyombya amandazi mwashyira muri poshi bombe mu mufuka wa poshi bombe agakabutura nabaga nambaye nkanywa n'urujaga rw'amata urikumva
ewana nubwo rugendo rwa nyine ewana ngenda nyine nzamuka iyo filimi nayikinnye itingira umustari biramfasha nyine kugezana n'ubu ngubu nahise nyina indi filimi yitwa Kigali si Kigoma nyina filimi yitwa Inzira ndende icyizere filimi yitwaga ngo twese turi bene kanyarwanda tujya guhiga urukwavu nge na nzovu nyina amafilimi menshi cyane niyo bita ndi umukristo tura turabazimu nge na ngenzi tuva kwa shitane tuza ku isi kurwanya abakristo turabazimu urumva nagiye nyina filimi nyinshi rero byaramfashe nyina mu rugendo rwanjye ya okay twumvisha ukuntu rero watangiye filime ukuntu wabigenje none se fils mbere yuko ujya muri filime zari inzozi zawe warabyiyumvamo cyangwa uri muto wajyaga wumva ko ugomba guharanira kuba umuntu impano yawe yazamutse gute wumvaga nyine ko fisi azaba umuntu ameze gute wiyumvagamo kuzaba umukinnyi wa filime wiyumvagamo buri mwana uko akura abafite inzozi ziwe wowe wiyumvaga ko uzaba umukinnyi wa filime wumvaga ko uzakina komedi wumvaga gute yewe numvaga mfite inzozi zo kuzakina filime cyangwa se n'amakomedi kuko njye byose ndabikina ubwo rero nubango muri izo nzozi zanjye Imana yanshyiyemo n'umugisha nyine kuko bwa mbere na mbere njya gukina filimi ndabyibuka napfukamye hasi mbere yuko tujya kuri seti ndasenga navuga ati Imana urabizi neza yuko ibintu mbikeneye urabizi neza ko ibintu mbikunda uzambabarira urugero umustari kandi koko Imana aramwumvise urumva sinigeze njya mu bapfumu sinigeze ngira igitekerezo cyo kuvuga ngo reka ngane mu bapfumu habayo hazangira umustari senze Imana yonyine yo mu ijuru avuga ati mbisabye nize mu izina rya Yesu Imana irabimfasha nyine mbo mustari nkuko nabishakaga ariko buriya ku mustari ni byiza bikaba na bibi gute rero ati gute rero ku mustari yuba mustari ntiwaba umukarani yuba mustari ntiwarya ahantu ariho hose ubonye yuba mustari ntiwakihagarika ku muhanda inka zikumereye nabi yuba mustari ntiwajya kunywa ikigage urumva kandi ugikunda yuba mustari mbese ni byinshi cyane noneho iyo wabaye mustari iyo ugize ibyago ukajya nko mu bintu by'ibyago bagashyiraho urushashishi tavuga ati fisi nguriya fisi nguyu fisi nguyu fisi nguyu fisi nguyu ugasanga bagize gute bagufatiye hafi ariko iyo utazwi ya sura yawe itazwi niyo mpamvu hari abantu banga ko kuba wamushyira imbere ya kamera cyangwa ukanamufotoza no mu bukwe mukabipfa mugaserera bya danje ntago washaka ko isura yiwe ijya hanze kuko ni urugero nk'uwenda nk'ubu nkawe mbere y'uko ujya kuri kamera utaratangira iki kiganiro wenda cyo kuri YouTube channel yawe hari abantu batari bakakumenya nta n'umuntu umwe wari ukuzi ari wa handi ukora ikosa ugahita wisimbuka yambara agapira kawe ka kapusho ugahita wambuka ukajya Kongo ugahita wambuka urumva ko bikoroheye ariko fisi reba urutaye rwe reba isura ye nta munyarwanda utayizi wenda tuvuge n'urugero nimba mu Rwanda hari miliyoni 16 z'abanyarwanda miliyoni 8 ziranze ubwo izo zisigaye ni za zindi z'aba bantu birirwa nko mu biro nabona umwanya wo kuba yamenya ibya social media urukumva kuko nta muntu n'umwe ku isi uzwi n'abantu bose buriya na Perezida Kagame nyakuba Perezida wa Repubulika wacu Paul Kagame excellence wacu wacu wallahi abantu harimo abantu batamuzi hari abaturage bataba mu Rwanda ariko oya bava mu Rwanda none se reka nguhe urugero hari umukecuru wo mu Ruhengeri wigeze kuvuga ngo se ngo se ngo Habyarimana yaje urikumva mvango hari umuntu ubuziko hakiriho ya leta ni bakeya nyine ushobora gusanga wenda
ku ijana ari nk'abantu icumi bonyine ariko barahari uri kumva ni buriya niba hari umuntu wa mbere wabaye umusitari mu Rwanda ni umuntu witwa Kanyombya Kanyombya umuntu witwa bose babireba muza Theogene abo bantu bagerageje kurebwa na buri muturage wese ariko nabo rya cumi rirahari itabazi urikumva ariko abo bantu nkubwira uko ari babiri ni abasitari pe ntushaka kubyeme nago The Ben ari umusitari konganya na Kanyombya ubyemere cyangwa ubyange nago Bruce Melody ubungubu tuzi ubungubu superstar ukora bya danje indirimbo za danje hari abantu batamuzi kandi bazi Kanyombya fino tweshe ninde utazi kuvuga ngo wajya Bruce Melody konzi kazwe ku buryo wagenda ahantu hose niba reka nguhe urugero hari ahantu twigeze kujya bige tunoza burarirwa yigeze kuduha akazi ko kwamamaza Petit Mutzig hari ahantu twigeze kujya kure cyane kure urumva tuvuye Karongi mu mujyi tujya ahantu kure kabisa ahantu kure mu ishyamba dusanga bazi Kanyombya urikumva ariko aba ni izina ry'Imana ibyo ngo wenda sinzi nimba wenda ntabwo abantu bose twabyemeranya kuko buriya nyine buri muntu wese ni imyumvire ye ariko ndakubwiza ukuri hari abantu babonye Kanyombya n'uriya mupapa waririmbye bose babireba bataza aho izina ryabo ryagezeho abandi ntabwo rirahari ni ukuri ko Imana byemeye cyangwa nanubwo ari Bruce Melody gusa na bariya babiri baba muri Amerika sibyo ubwo rero buri muntu wese nyine aba afite ukuntu Imana imuha urikumva ariko iyo Imana iguhaye kuba umusitari buriya hari ibintu byiza ibiguhaye nta nubwo twavuga ngo hari ibintu bibi biguhaye wenda keretse ibyo nyine byazamo nyine ari kidobya nk'ubu ngubu reka nguhe nk'urugero uzi umuntu agize amahirwe umuntu witwa Noza Samusure uwo mahirwe yo kuba yaraciye muri humye agahita ajya hanze bakamukatira ari mu Rwanda kuko baramukatiye ubu naguma hanze kubera ko kiriya cyaha cye gisaza ashobora kuzagira gute kuzagaruka byararangiye ariko niwe musitari nyine ubwo wagize amahirwe ubu rero ubusitani bwiza gusa icyo nagira inama ho abana b'urubyiruko bashaka kuba basari cyangwa se bashaka kuririmba no gukina amafilimi no gukora ibindi bintu nyine bituma bibagira abasitari ni uko wabanza ukiga icyari hari bya bindi bya Skytunga icara wig kwiga secondaire ukiga primaire ukiga secondaire ukayirangiza hanyuma wayirangiza wenda ukabona kujya wajya muri biriya bintu kuko umuntu arangije secondaire abaza ubwenge noneho nyine kujya muri universite ukazaba ubikora nyuma cyangwa se ukanabikora kuko buriya njyewe nishimira kuba umuntu yarangije secondaire akajya no muri universite abaye abifitiye ubushobozi fisi aho ngaho rero ntabwo turi bubyumve kimwe kubera uravuze uti babanze bige babone kuza mu busitari none se nta bantu batize kandi b'abasitari bariho ni ngombwa ngo ubanze wige kugira ngo umenyekane ube umusitari ukora ibintu bya danje twese rero njyewe nanjye njye ni mu bantu ba mbere bize ariko amashuri nyine akananira ishuri buriya ryarananiraga ishuri ryarangoraga ariko nararyize maze kuryiga ngira amahirwe ntabwo narangije njyewe amashuri narayacikirijemo hagati wacikirije nka hehe mu wa gatanu secondaire niba atari mu wa gatanu kubera ubusitari cyangwa bitewe n'ubushobozi ubushake urikumva ariko naraje nyine ndakora ibintu byanjye ibyo bampaye nkabikora gukina ndakina kujya mu ndirimbo ibintu bikomeza nyine kugira umusitari mbijyamo ariko nibura basi urumva ko hari aho nari nageze mbese ubu uzava muri primaire uhita uza muri filimi wese filimi n'ubujiji bizagufasha iki
na nakimwe nacyo bizagufasha pe ni kimwe nkuko no kuririmba n'ubujiji nacyo byagufasha kandi hari abantu benshi cyane bazima kubera ubujiji no kuvuga warashishikariza urubyiruko niba ufite impano yawe niba ushaka umustari niba ushaka kugira icyo ugeraho banza wige ubone kwinjira muri bino bintu cyane rwose okay byo ni byiza fisi rero watubwiye uti harakantu wavuze numva uko tuzi fisi ko ari umu Islam Islam rero ubifatanya gute n'akazi kawe no kuvuga ngo njyewe ngo ibiki ni gute ubifatanya nyine kuko tuzi ko idini rya Islam rifite amahame menshi bagenderaho batakwemerera kuba wanywa inzoga kuba wa nyine imyitwarire myinshi Islam hari ibintu igomba kugenderaho wowe ubifatanya gute ubundi Islam yakagombye ko umusilamu nyawe yakagombye kuba ari wa muntu rwose ugendera ku murongo ijana ku ijana sibyo ariko twebwe ntago njyewe rega nimba ntago njyewe wenda ntago njyewe uzangira umusirikare sibyo wenda reka tureke iby'abasirikare ntago njye nzatora shahado ngo mbe umusilamu mbe ndi fisi njyewe nakuriye iwacu nakuze njyewe nakuriye cyane cyane kwa sogokuru navukiye i Kigali maze kuvukira i Kigali nza kujya icyangugu iwabo wa sogokuru wanjye iwabo wa papa wanjye kwa sogokuru na nyogokuru ariko nakuze nk'urwagwa nakuze ninywera inzoga iwanyu ari bisilamu hoya njyewe iwacu ntabwo ari abasilamu ni abanyagaturika papa na mama n'igisekuru cyose cyacu cyose umuntu urimo w'umusilamu ni njye njyenyine niyo mpamvu nakubaje nabonye ufite nuza ntago rero hari ukuntu umuntu aba yumva yikundira ikintu njyewe nkunda idini ya isilamu ariko nanone ntago bimbuza kwinywera byeri nanjye ariko nawe ni musilamu mbishishikarije kuko ndabizi barahari bazinywa hari abatazinywa rwose b'inyangamugayo bari ku murongo akaba n'abazinywa ariko rero njyewe njye ninywera byeri nimba rero njye ninywera byeri njye ndi fisi nkaba n'umusilamu kubyumva sinzi nimba uri kujya kintu uri kugisobanukirwa neza fisi hari fisi hari umusilamu hakaba n'ingeso reka nguhe urugero ushobora gushakana n'umugabo akakubwira ati sinshaka kuzongera gusohoka buriya byaba byiza hari umuntu uba wumva nyine ingeso ziwe zitamuvamo biba byiza ubanje ukareka umugabo wawe ingeso zawe kandi ukamuhana kondisiyo yuko muzabana gutyo umweretse ingeso zawe nimba wikundira itabi yereka nguhe urugero uri umugore wanjye njyewe kuva kera nkiri umwana wenda kuva kera nkiri umwana akundaga kunywa urumogi nabyigishijwe n'umuntu nigishwa n'umukobwa dukundana nkuramo urumogi ariko urumogi nza kurureka burundu sibyo nta kiyobyabwenge na kimwe kibaho ntari nanywa ubwo rero kuba njyewe ari njye nkaba narinjiye mu idini ya isilamu nkaba numva nshaka kwinywera byeri kuko sinywa itabi cyangwa se sinsambanye singize gute njyewe nkaba ninywera byeri nyine mutima wanjye ntago wowe ngo uri umusira ngo uri shehe uri arya ntuza ngo uri mufti w'u Rwanda ngo uhagarare abasilamu ngo urambuza kunywa byeri kuko icya mbere cyo ni idini ya isilamu nta muntu ukuzanamo niwe wizanamo bakagutoza shahadu bakakwereka amategeko ugomba kugenderaho sibyo ariko nanone ayo mategeko barayakwereka ntago bazakugendera mu buzima ngo bakugendeho wowe uzabaho nk'uko ubayeho buriya ikintu kibi ntakora mu buzima cyangwa se n'undi musilamu yakora tukabipfa ni ukubona yambaye ikanzu y'abasilamu yambaye n'ingofero y'abasilamu akanywa byeri yaba ku mugaragaro niyo namusanga ari ku muhanda namukubita ni ukuri namukubita kubera iki se kuko deja uri gusebya idini ya isilamu
ubwo uvuze ngo ari gusebya idini ya Isilamu uvuze ko batemerewe kunywa inzoga. Hoya nyine ntabwo buni mu idini ya Isilamu ntabwo wemerewe kunywa inzoga. Ariko nkanjye fisi ugomba kubaha uwo mwambaro ubwo nk'uko umusirikare atajya mu kabari akora amafuti cyangwa ngo umusirikare yikorere inoza injerekani y'urwago yambaye n'imyenda y'abasirikare n'ukubaha igihugu n'umwambaro nuvuga ngo buriya iyo ugiye gukubita nk'umusirikare cyangwa akubita umupolisi yambaye umwenda wa gisirikare cyangwa wa gipolisi uba ukubise igihugu bikumva ariko we atabyambaye akakwiyenzaho wamujidura ku myumvire yawe ariko apana imyumvire ya fisi wamujidura ariko nuvuga ngo nimanye nsanze wambaye imyenda y'isilamu uri kunywa inzoga rwose mfite uburenganzira bwo kugukubita kuko uri kudusebereza idini ariko nanone nima nsanze uri ku muhanda uri kwinywera byeri ngo uri umusilamu nta myenda wambaye nta kibazo rwose nkugiraho ndakugiraho icyeye ikibazo se nta mpamvu aha fisi rero urakoze kudusobanurira icyo kintu none fisi buriya uraza udusobanurire neza usanga abantu tuvuye mu kintu cyo kuvuga ukuntu winjiye sinema n'ibiki byose urabona ukuntu ungana usanga hari abantu benshi bangana nk'uko ungana ariko bihebye batabayeho neza kubera iki ukuntu sosiyete ibafata ese wowe ntabwo uragira icyo kibazo ntabwo numvise neza ikibazo nakubwiye ati usanga ari abantu banini bangana nk'uko ungana ariko bihebye kubera ukuntu sosiyete ibafata akumva ko umuntu munini ntabwo ari umuntu ni ikintu aho uciye baravuganya munini ngo iki ngiki kiri mu biki ese ntabwo ujya ugira icyo kibazo cyo guhura n'abantu nk'abo bagupfobya bumva ko uri ikibazo abantu nk'abo turahura benshi cyane ugasanga umuntu aravuga ati noneho kirenda guturika noneho wagira ngo arya nk'ugaburira impumyi wagira ngo mbese nano bakavuga ati noneho rwa rundi rugiye kumeneka mbese ugasanga nyine baraguhana bakubwira ibigambo bibi ariko nyine ugendera mu murongo wawe ukabihorera ukumva ibyo bavuga ariko ukabihorera kuko ugiye kuvuga ngo urarwana nabo cyangwa se uratongana nabo ntabwo icyo gihe uba ugomba kukibona ubundi kubera ko abantu banini buriya benshi baba bishyizemo bihamahoro mu mutima barihoromaniza sinzi ukuntu babivuga bihamahoro muri bo ubwo rero buriya abantu banini ntibakunda kuvuga nabi ntibakunda iki uri kumva bo bikunda gukora ibintu byabo nta nkomyi ubwo rero njyewe yuje ukambwira amagambo nk'ayo kuko njye mpura n'abantu benshi cyane bambwira ibyo bintu mbo hari n'uwigeze kumbwira ngo ntacyo mariye ngo ababyeyi banjye kuko nta mwana nari mfite ngo murumuna wanjye ngo andusha agaciro ndamureba ndamwihorera navuga ati wowe menya ibyawe nanjye menya ibyanjye kandi ntabwo nabivuze ku mutima ntabwo nigeze ntungura ngo mbimubwire ubwo rero so abantu banini duhura n'ibibazo byinshi moto ngewe njya gutega umumotari ahantu ari kugendera igihumbi akanca bitanu keretse ko hari igihe ngira amahirwe nkahura n'umumotari w'umwana mwiza nkamubaze se kuva hano njye i Nyamirambo nangaye ni igihumbi urumva wambereye umwana mwiza w'isha noneho ukaba wasanga muhe n'undi namubaza agatambwira ibihumbi bitanu kandi ari kubona ndi umuntu umwe kugera i Nyamirambo ni igihumbi ariko arihanganye nako arizamuye anciye ibihumbi bitanu noneho ugasanga rero n'abandi ugasanga wenda ngiye nko ku murongo uriho nk'abamotari nka veni nkababwira ati ndashaka gutega umwe akamundi undi atakweretse ko atagushatse gutwara cyangwa se bose bagahita bambwira wenda ndi nko kuza ndi imbere yabo bakagambana
bakambwira ati twe dufite abagenzi nibaza ukuntu amatari 20 bafite abagenzi urumva ni ikibazo noneho ugasanga kujya muri toilette birakugoye uko buranga abantu nkatwe kujya muri toilette ni ukwicara ugakora ibikujyanye ukongera ugahagarara ukaruhuka ukongera ukicara ugahaguruka ukazicara ugahaguruka mbese ukagenda uruhuka kubera ibiro byinshi urumva rero ni ibibazo byinshi cyane umuntu munini ahura nabyo noneho kugenda hano hagati utawumva hacitsemo hakazaho utuntu tumeze nk'udusebe ku mubiri kubera kugenda hakubetana urukumva ewana ibibazo byo ni byinshi cyane ubwo rero so nyine niko Imana yaturemye niko tugomba nyine kugira none se nyine nk'umuntu ukubonye aribaza se fisi yavutse angana gutyo ni ibintu ni uburwayi ni ukurya cyane ni iki cyabiteye ubwana bwawe fisi yari ameze gute ni ibintu byamugoyeho cyane n'ubundi yavutse angana gutyo yewe navutse ndi mutoya nanutse mfite ibiro bikeya nako navutse nanutse nyine mfite ikibazo cyo kunanuka iwacu baramvuza ndakira maze gukira bamaza kigozi zanuza bya bintu baha abana nyine kugira ngo babyibuhe za sererake n'ibindi bintu nyine byinshi bigiye bitandukanye ubwo rero nahise mboneraho kugira gute kubyibuha ndabyibuha ndakomeza ndabyibuha nyine mu bwana bwanjye narimbije kuko kubona iniforume ntibyari byoroshye watangiye kubyibuha ufite nk'imyaka ingahe natangiye kubyibuha mfite wenda bigaragara cyane natangiye kubyibuha mfite nk'imyaka 13 cyangwa 12 urumva ndabyibuha cyane nyine mbo ariko nyine ngenda mbyibuha nyine ngenda nsenga Imana nyibwira ati Imana mfasha ngabanuke ariko nyine biranga nyine wari unanutse uza kubyibuha urumva unanutse uhita usenga ngo Mana mpa mbyibuhe ubyibushye nabwo bibikindi ntabwo nasenga Imana ngo Mana mpa mbyibushye oya ahubwo njyewe iwacu urumva njye navukanye ikibazo cyo kubyibuha byo kunanuka iwacu baramfasha ndakira maze gukira bampata ibintu byo kubyibuha noneho mpita nzamuka nyine gutyo nk'abana basanzwe ngeze mu myaka 12 nangira deja kubyibuha cyane ubwo rero ngenda nibona nyine mbyibuha nkakora siporo ndi mu bantu ba mbere bakoze amakorosi menshi nkajya kwiruka nkava Kacyiru nkagenda za Kicukiro n'amaguru nkazagenda zahe nirukanka nyine ewana nyine ariko mbona biranze ndavuga ati nta kundi kuri nabigenza nyine ndabikurana nyine ndabyakira kugeza aho none najyaga mu kiro nakiriya nkavuga turasinze ari igihe wiriya mu kiro niyo avuga dese Imana ni ibiki wampaye bituma ngana gutya kuko njye nkanjye ndya ibirayi bisanzwe ubugari ibiryo nyine bisanzwe nta bintu bya danje ndya izo nyama nshobora kuzirya wenda rimwe mu cyumweru cyangwa se gutya na gutya ariko ntago mbona ndya ibintu byiza kuko mama wanjye afite ibiro 40 papa wanjye akagira ibiro 115 usibye ko yabigabanyije ageze ku 100 bo barumuna banjye bose ufite ibiro byinshi afite 50 wowe ubu ufite ibiro bingahe 143 urumva ko rero umubiri ni ikintu utagomba kumva ko ari ikintu ugomba kwiratana umubiri urahinduka nufata umwanya wawe ukavuga ngo ngiyewe ngo meze neza ukumva ko uri umuntu wa danje nuko Imana ibikugiriye ubuntu umuntu wiratana umubiri afite ibibazo byinshi fisi rero ikindi kintu nagira ngo nkubaze none se ubu ngubu wamaze kwiyakira apari y'ibintu abantu bakuvuga aho unyuze bakuvuga uko bashaka wumva wowe umeze ute wumva warakiriye cyangwa uruvuga kubera ikimeze nya sha reka nkubwize ukuri narabyakiriye ariko nyine hari igihe nyine mbitekerezaho noneho hari nk'igihe nk'ejo bundi hari ahantu nagiye niyuririye moto nigendeye ngiye kumva numva umuntu avuze ngo nigo shanga icyo ni igice ujyanye
nashatse guhindukira ngo motoke ako ndavuga ati mana tsindira tsindira rwose imbaraga zindwanyiriza uriya muntu kandi koko byarabaye sinigeze mutekerezaho nabi ese nituriza mpita nkomeza kwigendera kuri moto ariko abantu benshi cyane bajye bagabanya amagambo bavuga ku bantu hari igihe uvuga umuntu ukamukomeretsa hari abaroki bavuga ibintu muri filimi ngo dore ukuntu kibyibushye n'ibitsi n'ibitsi ugasanga hari n'igihe atanze urugero wenda ku muntu azi akaba yahubuka akavuga ati fisi dore uko kibyibushye cyabaye nka cya fisi cyangwa n'ibitsi n'ibitsi bikagukomeretsa wari uzi ko ari gutebya cyane rwose Shafi birumvikana none se fisi niki wagira inama nk'abantu babyibushye bangana nyine hari umuntu ubyibuha akabaha byishimiye hari n'undi ubyibuha ariko ntabyishimire niyihe nama wabaha kugira ngo nabo biyakire bumve ko agomba kubaho ko agomba kwiyakira ya inama naho umuntu ubyibushye uwo ari we wese nuko nyine icya mbere cyo ni ukwimahoroneza nk'uko bisanzwe n'ubundi dusanzwe twimahoroneza cya kabiri ni ukubyakira ikindi ni ugusenga ikindi ni ukugerageza uko ushoboye kose ukagabanya ibyo biro kuko birashoboka ntitukavuge ngo ntabwo bishoboka birashoboka ko ngiye naravugaga ngo ntabwo bishoboka ariko nafataga amazi y'amashu ashyushye nkayanywa nkarya amashu atogosheje nubwo biba bibishye ariko nashyiragamo akunyu gake mbo nafata iki intuza najyaga utushu dukeya nafata intete ebyiri z'ibitoki nkanywa n'amazi y'akazuyazi arimo indimu byaramfashe nkarya rimwe ku munsi ibitoki bimeze ibyo binabiryaga rimwe ku munsi ibitoki bitogosheje byaramfashije ngabanukaho ibiro icumi ni uko nyine nongeye ndarya n'ubundi bihita byongera ni ukuvuga ngo iyo ufashe regime ugakomeza none ntukomeze ngo uyifate ugendere kuri ya gahunda wihaye ukageraho ugacika intege ukongera ukarya noneho bijyari byinshi uvuga ngo rero niba ushaka gufata regime ishyire mu mutwe ubanze wiyange ujya wireba uvuga ati ese iyi nda ni yange niba ikiri bike wiyange nyine numara kwiyanga uhite ufatira gahunda yo gufata regime ndakurahiye yuko wa muntu wese aho uri hose waba uri umumama waba uri umwana ubyibushye waba uri umupapa ubyibushye kuko abantu benshi bahura n'ibibazo byinshi hari nk'abapapa bahura n'ibibazo by'uko abagore babo babanze hari abagore banze abagabo kubera iki kibazo hari abagabo banze abagore kubera icyo kibazo cy'uko babyibushye mu buriri ntabishobora kuko iyo ubyibushye gutya n'intuza iragenda kwaje urumva rero uvuga ngo dufite ibibazo byinshi ariko tumenye natwe kujya gute kubirwanya ndakubwiza ukuri ko ibintu ngiye kukubwira nufata amazi y'akazuyazi ya mu gitondo ukabyuka saa kumi n'igice ugafata amazi y'akazuyazi ukirira imineke yawe ibiri ubwo biba bigusaba ko wayiraranye ukituriza ukageza saa sita zuzuye ubwo umukozi nimba ufite umukozi nimba nta mukozi ufite uba wabyiteguriye ukaba wateguye ibiryo saa sita zuzuye uri burye aribyo ki aribyo ibitoki bibiri intete ebyiri z'ibitoki ugafata udushu niyo washyiramo utuvuta dukeya tw'igihwagari cyangwa se cyangwa oliva oyiro ukabikarangamo ukuntu ariko ugashyiramo twa tuvuta dukeya ugashyiramo n'utunyanya kugira ngo bitukure ugafata utuboga tukaba ari two tuba twinshi intete zikaba imwe cyangwa ebyiri ukabirya saa sita ukarya ugahaga ariko ntuhage cyane wandi umuntu arya agahaga akarengera noneho ukirirwa ukubita icyo bita amazi ukanywa amazi kuko ya mazi bya biryo wariye saa sita birirwa biyacagagura noneho ukajya kuri tuwarete kubera amazi cyane buriya ujya kuri tuwarete bigashiramo iyo ugiye kuryama wirira agasarade ngo ndi kubabwira ibyabananiye ariko nzi ko ngewe byangabanya kuko bijya bihingabanya bo ukirira ka gasarade nijoro cyangwa se twa tuneke tubiri niba utariye sarade rya twa tuneke tubiri ariko hari n'izindi mbuto wemerewe imbuto cyane cyane zuranazemerewe hanyuma uzirye ni imbuto uzirye
hanyuma numara kuzirya bice mu gitondo n'ubundi saa kumi ni saa kumi zawe zuzuye n'igice ubwo uba ugomba kubyuka ukanywa amazi nutananuka uzamenye yuko uwo mubiri wawe ahubwo ari ikibazo runaka kuko nanjye naragabanutse nari mfite ibiri nari ngiye kugeza ngiye kuzuza ibiro 50 cyaragabanutse ubwo rero nuvuga ngo komerezaho nawe nibikunda bizakunda nibyanga okay ariko nanone manura abantu b'abapapa mutabagore banyu ngo ni ukubera ko babyibushye namwe mwabagore mwe mutaba abagabo banyu ngo ni ukubera ko babyibushye ntabwo icyo kintu ari cyiza akandi kantu nshaka kuvuga wenda turi ku musozo hari akantu nigeze kuvuga ko gukubita umusirikare ntabwo wakubita umusirikare uzi ko ari umusirikare umuntu abaye yambaye iniforume uhita ubona ko ari umusirikare ntabwo wamukubita noneho ikindi umuntu uzi ko ari umusirikare ntabwo wamukubita ariko utazi ko ari umusirikare wamukubita umuntu agukoshereje akaba atakweretse icyangombwa ukabona nta namwe ari umusirikare ni gute se utamutembura ariko ubizi neza ko yakweretse icyangombwa ni umusirikare ikindi yambaye imyenda ya gisirikare ni umusirikare ntabwo wamukubita ariko nimba uzi ko utazi ko hari umusirikare honyine ni umuntu usanzwe nk'abandi bamutimbura sawa ndabyumva rero wa mungani wawe umuntu umusanze ari mu kazi uramwubaha usanze atari mu kazi nabwo ari gukora amafuti ntabwo wamutandukanya n'umuntu usanzwe burya uba ugomba kubaha akazi kawe ukihesha indangagaciro nicyo bahora badushishikariza cyane rwose ibyo uvuga nibyo so rero fisi ndagira ngo nsubire inyuma nkubaze gatoya urumva uri umukinnyi wa filime ukora amakomediye mbwira bigufasha iki uko umeze uko nguko nyine umuntu wese akubona akagufataho ijambo ngo uri munini ibiki niki bigukiza mu bikomere byawe ufite kuba uri umukinnyi wa filime kuba uri umusitari uzwi bigufasha iki kuruta kwa kundi wari kuba utazwi ariko umeze gutyo ya cyambere cyo umuntu utazwi uriya hari abantu baba baragiye mu ishuri iyo wagiye mu ishuri ubasha kugira gute kuba warahuye n'abantu benshi abakunyuzura n'ibiki noneho ikindi kuba uri umusitari hari iso n'ubutagira noneho rero bigufasha nyine kugira gute kwihangana ubu kuba ndi umusitari nkaba ngana gutya hari amagambo bambwiye kubera ko ndi umusitari nyine nkumva ko ari nk'ibintu bisanzwe rwose nkabyihanganira ariko hari nk'umwana twari duturanye kuko we ntabwo yari umusitari abantu baramuhamagaraga bakamunyega n'iki n'iki akababara akanarira n'iki ukabona ko ari ibintu bimubangamiye ariko njye nagiye mbwira nyina regime yamufasha kandi koko yari amufashije yaragabanutse ibaze ko ubwo yari ari ku biro 95 ubu ngo yageze ku biro 73 urumva yaragabanutse nanjye bivuze ngo nanjye nagabanuka ariko noneho kubera nyine ntuza ibintu ndya n'iki ntabwo byanshobokera ariko kubera imana bizaba bigenda biza gakeya fisi rero ni iyihe nama wagira nk'ababyeyi bafite abana nyine akabona umwana wiwe afite ikintu kidasanzwe kuri wiwe like nk'inenge inenge ni nk'ikintu uba utarahisemo kuba ugifite nyine si ibyo abantu bose unyuraho bakagufataho ijambo ni iyihe nama nibaza ufite ababyeyi ufite papa na mama papa na mama wawe bagufata gute nyine babyumva fisi nyine ni gute bamufata angana gutyo ni umuntu kandi ugaragaza ko ashoboye akina amafilimi yarazwi ni gute nyine bagufata ya ni ukuvuga ngo icyo njye nabwira mbere na mbere ababyeyi banza umenye neza yuko umwana wawe nubwo yavukanye ibiro byinshi akaba afite umubiri 100 wenda afite imyaka 10 nyine byiguhangayikisha cyane uhangayike nka wa muntu ufite umwana wavutse nta kaboko agira nta maboko yombi agira n'amaguru buriya muri iyi si ibintu agahinda karatandukanye hari igihe ubwira umuntu ngo nyine mfubye napfushije mama kandi undi yarapfushije mama na papa urumva baratandukanye rero nimba uzi neza yuko umwana wawe abyibushye byihanganire wowe umusengere ikindi
umushyiremo icyizere ikindi umufashe nyine kwigirira icyizere muri we urumva hanyuma wumve ko ari ibintu bisanzwe kubera ko hari abandi bana bafite ibibazo byinshi hari nk'umwana wavutse afite ikiromba ku mukondo noneho kikaba cyanagiramo n'izindi bibazo harimo abantu benshi cyane bafite ibibazo byabo use umuntu urwaye kanseri cyangwa se umuntu wavukanye sida n'umuntu wowe uzi ko uri muzima twese nyine dufite ibibazo kubera ko ari kuri iyi si mujye munanibuka wenda bizajya binanabibutsa yuko iyi ngiyi ari isi turiho yavuyeho abandi abandi twahozeho twasanze natwe tuzahava n'abandi barahavuye bahasiga n'abandi barahava ni uko nk'uko isi nyine imeze n'iyi si nyine ariko wenda kubera imana hari igihe mu gihe kizaza wenda mu yindi si cyangwa se muri mu ijuru cyangwa se ahandi hantu tutazi hari igihe tuzatubayeho neza atari ku isi gusa nyine ibibazo bizaba bikubaho uzajya ubyihanganira buriya ikintu ngewe ikintu ntabasha kwihanganira muri iyi si ni ukubura amaso yanjye cyonyine nyine nshobora kubyihanganira ariko nabwo nyine biba bigoye si byo urumva iyo bakubwira ngo urwaye indwara runaka ntabwo wapfa kubyihanganira pe biravuna rwose pe ariko twese nyine twihangane kuko turi abantu nicyo nabwira ababyeyi fisire yarakoze cyane kugira urubyiruko umuntu wese wumva ko afite umubyibuho umubangamiye umuntu wese ubangamira umuntu utarahisemo kumera uko ameze imana ijya ikubabarira jya wubaha uwo muntu umenye ko umubiri wiwe yambaye nawe niwe wambaye ejo n'ejo bundi nawe bishobora kuguhindukana mwubahe rero iyi si turiho ntabwo ari iyacu ibihe birahinduka yumve niba wambaye mu buzima wabyutse uri muzima ejo bugacu uri muzima umeze neza nta kibazo ufite wumve ngo niko bizahora utangire gusuzugurira wa wundi mu gihe umubonyemo twubahane umuntu uko umubonye uvuga uti nawe ntabwo ariko yabihisemo ngomba kumuha agaciro kiwe nkamwubaha kuko nawe ntabwo uzi ejo uko bizamera fisi rero akantu ka nyuma tugiye kuganira wambwiye ko ufite umwana ariko ntabwo urashaka ese wumva uzashaka cyangwa byararangiye umwana wawe ni uwo nguwo njyewe nzashaka nibiba ngombwa ariko kugira ngo nshake byansaba umugore cyangwa se umukobwa unkunda kandi wihanganira kuba ndi uwo ndiwe mbese ubwo yaza ankunda ankunda nyine nkanjye ankundiye nge ntakunde ibyanjye cyangwa se ibyo mfite cyangwa iki akankundira nge uwo nguwo we twabana mu gihe bitabaye ibyo rero sinzigera nshaka umugore kuko abakobwa b'iki gihe baba bafite byinshi cyane bagenderaho bashaka abagabo hari aho baba bashaka ibintu si byo wenda mugendeye imitungo n'ibikiri bike ubwo rero turatandukanye njyewe nabo numva ko wakunda umuntu ukamukundira urukundo noneho ubwo mwazabona imitungo nyine mukayibona mutayibona nabwo ukihangana ibyo mvuga nibyo akanyuma kandi noneho gasoza wigeze ugira ikibazo cyo kumva wanze ubuzima kubera uko ungana cyane rwose nigeze kwanga ubuzima numva naniyahura ariko nyine ndatekereza nyine nkanjye njyewe kuko njye nkunda ubuzima bwanjye ndareba nsanga nta kintu na kimwe kindi cyatuma niyahura uko ngana nyine ntabwo ari njye wabyihaye ni imana yabimpaye kandi ikindi kintu inzi ni uko nzi ko imana inkunda ahubwo hari byinshi nanjye nkorera imana ariko mbizi neza yuko ndi mu makosa ariko imana mbizi neza yuko inkunda mu minsi ishize hari igihe nigeze kurota abazimu bari kuniga baranigagura bya danje bamaze kunigagura ngira amahirwe ibyo bintu ndabisimbuka bitavuga ati ngomba kujya nsenga cyane urumva hanyuma nkareba ko ibyo bintu byagera gute byambaye kuko byari bimbaye inshuro nyinshi ariko ni ukubera imana ibyo byose noneho no kuvuga ngo ndagenda niyiri buriya ikintu cya mbere kibi ni ukwitekerezaho
rero igihe utike uyivanyemo ibintu byo kwitekerezaho nta mpamvu yo kwiyambura ubuzima kuko imana niyo yonyine yaguhaye ubuzima niba imana yaguhaye ubuzima wikiyambura ubuzima Twisi rero urakoze twishimiye kubana nawe hano kuri Anet TV show utugejejeho inama nziza nzi ko hari abantu benshi ufashije nzi ko hari urubyiruko rwinshi ufashije imana iguha umugisha kandi nanjye icyo nkusaba ni uguhora wumva ko ugomba gutera imbere wa wundi wumva kuri akwita ya mazina asuzuguritse akabona umurenzi nicyo kintu mwifuriza ntuzigere ucika intege ntuzigere wongera no kugira icyo kitekerezo cyo kumva wakiyambura ubuzima ufite ikintu mariye igihugu ufite ikintu mariye umupapa wawe na mama wawe uri umuntu ukomeye kandi ushoboye kubera ko iyi si tubamo ibyo duhura nabyo umubiri urahinduka ariko igihe ugifite umwuka muzima uhumeka ushobora no kuba wagira ikintu uha abandi bantu kikabageza kure nta mpamvu yo kwiheba ngo umve wakwambura ubuzima fisi rero akantu ka nyuma wagira abakunzi ba Anet TV show wababwira cyangwa n'abakunzi bakunda fisi films muhaye urubuga nawe urakoze cyane igihe cyo nabwiye abantu badukurikiranye icya mbere ni uko mbakunda cyane hanyuma ikindi nababwira mfite imbuga zanjye mfite urubuga rwa Instagramu yanjye yitwa Fizz TV mugende mu following TikTok yanjye yitwa Fizz Son of Nanaweba naho mugende mu following hanyuma nkagira YouTube channel yitwa Isine TV naho mugende mukore subscribe mukore no kukazogera kugira ngo muzajye mubona notification hanyuma mukore subscribe no kuri channel ya Anet TV show kugira ngo mukomeze mukurikirana ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye mumuhe n'ibitekerezo kugira ngo ejo wenda mushobora kuba mukeneye kanyombya wenda na mama w'abapampe akabazana mushobora kuba mukeneye dore imbogo na nyina wa mbogo akabazana gutyo ubwo rero twese nyine dufashanye hanyuma ikindi kindi nababwira mbabwira ngo ku itariki 15 ejo bundi muzaze tujye kwitorera umusaza wacu waduhaye umudendezo n'amahoro hanyuma ikindi ni ku gipfunsi nyine hanyuma nimero yanjye ni 0788911979 Imana iduhane umugisha ndabakunda cyane kandi mwibuke Imana kuko Imana niyo isumba byose niyo buri kintu cyose ukeneye mu buzima bwawe Imana iduhane umugisha Murakoze cyane Imana ibane nawe. Ciao. Ciao.